Mwaramutse neza abantu muri kudukurikira abandi mwiriwe mukurikije n'igihe muzarebera kino kiganiro amahoro y'Imana nabane namwe karibu muri iki kiganiro The Paradise cya Health Family Ministries kigamije kubaka umuryango ufite ubuzima ubushize twababwiye twari turi kumwe na Claire tuvuga igice cya kane tubabwira uburyo yagiye muri rwa rugo twari tugeze aho umugabo we yashatse kumwica akamuniga akahakurwa n'umuzamu yumvise ibyo ari kumukorera akamena idirishya bagatabaza polisi polisi ikaza rero twari twabemereye yuko tuzabagezaho ikindi kiganiro kivuga ibyakurikiye polisi ihageze Deka rero tubanze dusenga Imana hanyuma noneho tubone kwakira umutumirwa wacu Claire kugira ngo akomereze aho yarageze ababwire niki cyabaye polisi ihageze reka dusenge Uwiteka Mana ishobora byose Imana nziza twongeye kugushima urera kandi urakiranuka muri byose izina ryawe rihabwa icyubahiro tugushimiye uyu munsi mushya waduhaye kugira ngo tunezerwemo ndetse tuwukoremo umurimo waduhamagariye ubane natwe muri iki kiganiro uduhe umugisha w'umugisha bazacyumva ni mu izina ry'umwana wese tubyambaje dushima amen karibu Claire uraho neza Yesu ashimwe cyane ya tugarutse muri cya kiganiro abantu bari bafite amatsiko byagenze gute urwo rugo warugumyemo polisi yaragutwaye polisi yaramutwaye byagenze gute tuguhaye rero ikaze kugira ngo utubwire aho twari tugeze byagenze gute polisi imaze kugera mu rugo rwawe urokotse urupfu rwari rwakugezeho okay murakoze cyane rero Nanye ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu amahoro y'Imana abane namwe mwese. Rero aho duherukana tuganira uburyo polisi ari yaje mu rugo bigenze bite igihe umugabo arashatse kunyica yakoresheje umusego wo mu buriri ambwire yuko yarambwiye ati ndashaka kusezera ku buzima bwawe kuko iyi mpamvu yambwira gutyo ngo nukone nanze gutuma agurisha iyo nzu. Yego. Kandi nkamugaye wowe nsobanura impamvu ushaka kugurisha inzu Nge ntago nagaga kugurisha rwose mu byukuri ariko ndashaka urese urashaka kugurisha ari uburyo kugira ngo ugende ugurahandi hantu wenda ha makeya usagure n'amafaranga yo gukoresha cyangwa se n'ubuhe buryo nsobanurira rero mu byukuri duherukana tuvugana araho twe tugarukirishaho we ntabwo yansobanuraga impamvu ashaka kugurisha none kandi ikindi cyakabiri nabonaga agenda agaruka agenda aza ntagakagaruka akongera ntagaruke nagira kugenda nayo ngiramo utuntu twubwoba nagira kugenda ngiramo ibintu by'amakenga ariko ukibaza se hagati aho ngaho urumva ko twe tumiranye mu byukuri nubwo byari meze gutyo gena aramukundaga naramwubahaga iyo yakoraga byose naramwubahaga nubwo byabaga ayo manyanga cyangwa se ayo mafuti n'ibiki byose nkamwubaha ngakora inshingano nk'uko bisanzwe ariko nyine umutima w'umuntu nyine ubita ibintu byinshi cyane bitandukanye nyuma rero ahashatse gukoresha umusego urumva ko namubwiye ko ntashobora kumwemera kugurisha aramubwira ati rero nzagurisha none utakiriho yego bishobana ko yagomba kugomba kumvana mu nzira akabona kugurisha iyo nzu cyane rero Roma ari nacyo yaraje gukora ari nacyo yaragambiriye nicyo cyari kinamuzanye rero bigaragara ko we yaravuye ati sindi bumutera icyuma ni ntemutera icyuma biri bugaragare bigaragara umuntu wese reka nkoresha umusego wenda basagagira ngo wenda rupfu rwamwe ni umutima ni izindi ndwara zamwiciye mu nzu gutyo yagombaga no kunsiga no mu buriri anyoroshe ni uko ntekereza amaze gukoresha rero urumva umusego urumva nagize amahirwe kuko hanze hari hari abakozi hari hari umuzamu na barumuna bari hanze umukozi amaze kumena idirishya yamaze kubona ko bimeze niwe watabaje polisi iraza abanje kuza abaturage haza na mudugudu haza nabandi bantu nyine muri rusange nyuma niko baje gutelefona polisi polisi maze kuza we yamaze kuza asanga yamaze kwinjira mu chambre yahise ajya mu cyumba chambre ye ari kingirana gikengerana mu cyumba kiwagumamo baramuhamagara kingura urumva akomeje kumuhamagara polisi itaraza kingura yanga gukingura guma baratekereza ate harasho n'umuntu ashaka kuba yaniyahuriye mu nzu kuko byahise banatekereza ariko hagati y'ibyo baramaze kumvana muri chambre bamaze kunsohokana hanze ariho nini hanze ku kabariko Yedeno bakomeje kubona ko umuntu yakomeje kwanga niko bakomeje kuhamagara polisi nyamurika ni mutabari mutebuka umuntu ashana ko yikingira mu njosha ko yapfiriyemo cyane kuko bumva barahondaguraga icyugi ntakingure nyumva polisi nibwo yamaze kuza
baranza kushambure barakomanga cyane bigeze ubwo baravuga ati none mwicuruje mu gihe bagiye kwicuruje undese aza ahita kingura yarimo ari muzima nta kibazo yarafite rwose ahita zakingura urugi baramureba nyine na warabareba baramugaye baramusohokana hanze ngo kwintu arasohoka araza baranza twicaza mu nzu urumva harakavuye ko abantu benshi nyine urumva abantu bari bahuri ari benshi cyane bo byo kwicara muzi kugira ngo base kumva ibyo biravuga ati hoya ni muze tubajyane kuri polisi kugira ngo tubashe kumenya ikiri bukurikireho batugenye rero kuri polisi iyo ku murenge twaduteyo yari umurenge wa Gisozi yahari hari mu gakinjiro nyine niho niho umurenge wacu wabaga tugerayo tumaze kugerayo baratubaza se byakinze gute ninge babanjirije kubareza urumva ibintu nari maranye igihe kirekire nta muntu najyaga mbibwiye yego habe ma buko sinamubwiraga na urumva na mukuru wanjye deje we nta ngo nagerana naganira nawe habe nundi we yari umwanzi habe nundi muntu wahandi hano uretse uriya mwana wabaga mu rugo urumva nabari umuntu abumugabo bari babizi ariko batazi uko bimwe barakambwira ati wowe ntutume yagurisha kuko ni umuntu ashaka kugenda akamara icyumwe akamara icyumwe rubibiri ntakubwirano yagiye ntawamenye ibyo aribyo akaza kubwira ngo ndashaka kugurisha icyo kintu ni ikibazo gikomeye cyane ntumwemerere bose bakambwira ati ntumwemerere ndano rero ndabasobanura bagaye rero umuntu yashakaga ko twagurisha ariko ntansobanura ntanyereka impamvu dushaka kugurisha yariyo yego niyo ndangije ndamubwira ndi rero mbabwira nuko byagiye binyenda byagize gutya na gutya ABCD urumva nahereye hasi yego ndabyumva ndabwira ku kibazo cyane ndavuga rero bugiye byane ni mungengeze ikomeye zituma muhakana kuba yagurisha niba rero umuntu ashaka kubwira impamvu ashaka kugurisha inzu kandi ubona ni inzu umwana twa tukimara kuyituramo ibikiri nta n'umwara ko wakamara gushira tuyigiyemo kandi nkakomeza kibona agenda kuri ya madega ngana gutyo ndavuga rero oya nago namwemerera niyo mpamvu byatumye muhakanira polisi amubwira ati se ibyo byarabaye ngo ntago gahumba kumbuza kugurisha inzu ngo kandi inzu ari yanjye baramubwira ati rero inzu ntago ari yawe wenyine muyifatanyijeho mifitanyeho uruhare nta nubwo uyu muntu ashaka kugurisha umuntu akoresha imbaraga murumvikana ugasobanura kuki udashobora kumusobanurira impamvu washaka kugurisha wowe ku giti cyawe we ntumusobanurire ari wowe nawe ariko ku giti cyawe ntago yakwemerera nawe ni wawe ntiwamwemerera bigera ku rwego gushaka kuvutsa umuntu ubuzima urumva nabwiye ni yambwiye ngo ninsezere ku buzima niwo munsi wanjye wa nyuma wo kubaho nari mfite bibara abirangira niko kugufata uriya musego nyine aniga niko nabasobanuriye buri kimwe cyose wowe urumva yarabihakanaga ngo yangu uretse ko namusunize gusanga nako nakina mukozi baramubwira ati reba ukuntu byonyine mu maso amezere bamarasa amwuzuyemo reba mu ijosi kuna mezere abantu hose kuna yabaye nyine ku maboko nawe nabwiye nimunabone mumurebe kuna meza urumva nitwarwanaga nsa nk'umwikiza umurebe ahantu hose nyine nanjye arafite ibikomeye na muri insara amaze kubona cya nyine kimufata aravuga ngo okay ngo nimumbabare rwose kuko ramuse ngo mujye kumufunga pawese bati mufunge iri ni hohoterwa rikomeye baranambwira ngo kuki wowe ugira ibintu bingana gutya ntube wagira umuntu ubibwira rero niyo mpamvu nkira ahangaha nshaka kubwira nk'imiryango myinshi bana mu buryo bukomeye cyane kandi burimo ibibazo n'amakimbirane ntago igihe icyo gihe nza gupfa narazize harimo n'ubushishi cyangwa se kwa kundi wihanga mvuga ati reka ndenzeho umuntu azahinduka kuko kenshi muri icyo gihe urumva najyaga nkunda gusenga kenshi mu barokore umuntu akambwira ati ibibazo kwa kundi umuntu aguhanurira akagwa bimeze gutya bimeze gutya na gutya ariko nkavuga nti reka mbigire ibanga wenda umuntu azahinduka azahinduka akizwe wenda ave muri ibi bintu arimo muri izi ngeso arimo yewe urumva akoreshaga ibyo gusenga nkatuza muri nge nkavuga ni nta no kugira n'umuntu mbibwiye nta no kugira umuntu ngisha inama uti Imana izamuhindura Imana izamuhindura ikindi cya kabiri nkavuga ni nta n'undi wundi najya kubwira nshingiye ku muvandimwe wanjye wankoreye ibi bintu ngiye kubwira undi wo hanze se byatangiye yamvuga akansebya akananga ariko ntago bikwiriye ndagira inama abantu tugihaga tukiri hano tutarajya kure ngira inama abantu bafite ibibazo mu ngo mu miryango itandukanye kandi ndategeza neza ku benshi bahari haba bakomeye haba abantu boroheje haba abantu basenga haba abantu badasenga ibi ni ibintu biri mu ngo cyane ni ibintu biri mu ngo umuntu akihererana ibintu ngo yasunga azamuhindura reka ngo yasunga birashoboka ko umuntu yahinduka birumvikana ariko shaka nk'abantu runaka ashobora no kudahinduka kuko ndategereza neza ko hari umwana w'ubugingo akaba n'umwana wo kurimba ntabwo abantu bose bazakizwa rwose kuko twibwira ntabwo ariko ibintu bimeze ntabwo abantu bose bazakizwa ngo bahinduke bareke ibyo barimo hari n'abazarinda bapfa cyangwa se Yesu akarinda agaruka nta batarahinduka cyane rwose ngiye inama aba bantu mbabwira nti niba mubona mufitanye amakimbirane mu rugo
mufitanye ibibazo bikomeye ubona utabasha kubyikora mushaka n'abantu runaka niba atari nabitorero ko ufite n'abantu b'incuti yego wikumva ko abantu bose bazakuvuga nge niko nari mfite mwugo bujiji rekamba ariko mu gitaka rubujiji cyaga se nubwo bana ari mfite bitewe ubura nibura ni inshuti nimwe nta ni inshuti nimwe urumva wizeye ibintu byose nabiherezaga mu mutima ngaherezamo ngavuga nti reka ntuze wenda ahinduka uko nceceka wenda azahinduka uko nibwiraga uko ndushaho guceceka azahinduka nabona nana mwihoreye azamuna ko ibi narimo na amafuti azahinduka noneho ngiye mvuga ngo umuntu azahinduka wowe agakura double agakora ubugome akavuga ati noneho reka nze nange mukandire mwaha hantu nkira abantu namara mu gihe mubona ibibazo bimeze uko nguko ibibazo bibugarije mufite ibibazo mu miryango mufitanye ibibazo umugore n'umugabo cyangwa se nabana hari ibintu byinshi atari umugore n'umugabo niki mwagombye kugira abantu mugomba kugisha inama mwizera asiko abantu bose bakuvuga mugashaka abantu runaka mukabaganiza tufite iki we no ukamanza kwabwira kugiti cyangwa umugasho kutakwemera cyangwa umugore nawe atemera umugabo kandi ndategeza hagata aha hari nabagabo nabo bafite ibibazo mu ngo babitewe n'abagore cyangwa abagore ari bo bagirirwa iyo hoterwa gusa cyane rwose arimo nabagabo kuko abagabo baravuga ati nyine nta kundi twagenza abagabo bari nabafata umwanzuro kujya kwinywera bakajya kwisindira hirya yo bagata mu bicuku bakajya ntago abagore ari bo bagirirwa ihoterwa gusa wenda turetse kandi twenda tubasha kubigaragaza ariko hari nabagabo bagirirwa ihohoterwa n'abagore wenda ni ingero nyinshi bina nzagenda mbaha ingero nyinshi nzagenda mbaha ku bintu ngewe nzi kuko ngewe namaze kubonamo experience muri ibi bintu cyane rwose bintu bikomeye nawe ni ibintu byinshi bikomeye cyane ku buryo nagira inama bankagira ni inama bankavuga nitware gutya bigenze gutya bigenze gutya ku mpande zombi kandi yego mvuga ni rero aba bantu bashaka abantu bajye babaganiriza ikibazo kitarafata inzira ndende kitaragira ahantu ubona ibintu byamaze kurangira wenda bizange ariko nibura wagerageje cyane bizanga wagerageje ugira abantu runaka nk'imiryango ubwire nk'aba ushaka nk'inshuti abantu ku mpande runaka abantu babasaza bakuze yego ubagishe no babwete ifite ikibazo kimeze gushya na gutya nangira namake ukibabwira bakubwete ibyo gutya na gutya ninanirana mu byo ngoma ko muhamagara n'uwo mufitanye ikibazo cyane ubwo nuko rero polisi ambo neho na ingarukije kujya mbashe kuvuga makakano mbere y'izima makakano ubwo rero turi aho ku murenge barambwe ati se wabiganirije nde impamvu rayimvuze makakano wabiganirije nde wagishije inama yeah. Ngo rero ngewe nta muntu nabigize mbigira ibi bintu numvaga kujya kuvuga ibintu byo mu rugo ari ukwita kwiha abantu kwishyira hanze ngewe nari nzi ko umuntu azatuza wenda agahinduka yabonye inana mwihure narashishitse ahubwo kugira ngo umuntu ahinduke arashaka kugira gute ku murenge niyo mpamvu rero umuntu yageze kuri urwo rwego rwo kuba yaza kunigisha umusego umugabo amwaje aravuga ngo nyina ngo namukinishaga ngo ntabwo ugena mukozeho ngo kwa rugukina mbese muri make ngo ariko ntacyo namukozeho aramuga ati oya ni ibintu bigaragara baravuga ati bagufunge bake kumufunga barambaza ati se wowe utumufunge cyangwa ntuko kumufunga ntabwo ni rero ngiye rikamba bwisukuri umugabo mu buzima bwanjye barambaga ati kuva mu abana mwajyaga mu Rwanda cyangwa mwajyaga n'ibindi bibazo mwana wese ubundi tutubaza twazagamo ntabwo nize ndwana nawe nta nubwo gisa nangu bitape uretse wenda kuba yaguhimuka ukuntu akagira ntagaruke akakora amadega yiwe n'iki ariko ntabwo giza nkubita ko gena nabusobanuriraga ni rero ndumva kumufunga sinzi ntabwo aricyo kiri burangiza ikibazo gihari niwe ku giti cye niwe nabanza basobanura impamvu niba n'ibintu atakonya no kubikora nge niko navugaga muri make baravuga ngo niba mufunga ibyo bindi ngo bizaza nyuma yego ngo kuba mu bigaragara n'umuntu ufite gahunda yo kuba yakwica niba umuntu akubwiye ngo sezera umunsi wa nyuma wa buzima bwawe ivuga ngo afite umugambi icyo rero bakoze bavuze bagiye kumufunga barambwira ati baramubwira mugabo rero tugiye kugufunga aravuga ati nimumbabarire ngewe mbasabye imbabazi n'umugore ndamusaba imbabazi koko nakosheje ariko ntabwo nari ibintu nagambiriye nta nubwo mbese urumva niko yisobanuye muri make nimumbabarire barambaza madawe wowe urabivugaho iki ndavuga ni rero niba nta bindi niba ashaka ko dukemura ibibazo kandi urumva mu mutima w'umuntu habamo ibintu byinshi habamo ibintu byinshi cyane umuntu abitse ibintu byinshi afite ibintu by'ibyumba umuntu abitse utasobanukirwa ushobora kugera muri saro ukagera mu kindi muri korodoro ariko ibindi byumba ntiwamenye by'umutima nicyo nshatse kuvuga noneho barambese wowe urabitegereza mvuga ni koko urumva nta yandi makimbira twagiranye atigeze akubita tugiye turwana niba umuntu yumva ko twongera tugashyira hamwe atazongera kuzana bya bindi ngo agurishe ngo ibiki mu bintu tutemeranyijeho niba yumva ko tuzashyira hamwe akaba yumva agomba gusembabaze nta kindi kintu agamirije inyuma reka mubabarire ntakibazo genda mubabariye rwose ntumufunga usiwumva ko musaba imbabazi babwira umugabo wa mugabo ibintu uvuze ntabwo uzongera kubikora ati ntabwo nzongera rwose nanjye nsabye imbabazi imbere yanyu yego urabyandika usinya ati ndabyandika nsinya umugore asubire mu rugo nta kibazo mwongera kujya ati nta kibazo zana urupapuro arandika arasinya ati madasubira mu rugo yego siwumva ko bansubije mu rugo
ndatashingira muro tugize oka tubivuye ntugize nkari tukirenga ku muri yarambaga tisha uri igicucu gusa ikwisamye esa batesha uri igicucu n'ubwenyu gice tisha uri igicucu wo wakroze nyarakarabye ndamwe nacyo namusubije ngera arakomeje ndigendera naye se nkomeza nditayira njya mu rugo ngize mu rugo ko mugoroba yaje guta atashyira arambaga tika kubwire rero ubwenge bwa umuyo gira ngo bakurebishije mu isafuriye cyo yambwe Atimba ndaje ngukubita ngo uhindure ingoroshi. Ati ndagukubita ngo uhindure ingoroshi zava ngo nta namenye kiko wabukana. None navuga ko uyu mugabo suko yabikora. Niko ngo ni telefone ize suko yabikora. Nari ndi muri korodoro mbese ubwo nari nsohotse mu cyumba ndi mugeze muri korodoro mbese umwana ubwo ahita yinjira mu cyumba kingera mu cyumba ahita mbona sokanye toro vise. Ati mbwati hinga nzahita arakwa kuri mama. Bana we akabega seko mwakeze. Ahitaza ayihutegenaje kunkurikira akije kunkurikira nese nsohoka nirukanga noneho urumva ari mese umutoya kandi kanagaze gasegaye muri korodoro kaza kankurikira nse mvuga nti ehe bya bintu birakaze nsohoka nirukanga nyine nawe ahitaza nkurikira akomeje kuza nkurikira ngeze imbere ku rubaraza ita nkura nibuye ita ntori kibuye ndavuga numva ngwino niko samubwiye ni ngwino rwose ngereka nkubwiza ukuri nge nanga umuntu uhora umbuza amahoro se urambuza amahoro wavugiye ku murenge ko nta kibazo na kimwe nongeronge ubuje amahoro ati reka nzasubiramo bahuna nuka kuri mama ndavuga uyu mugabo ko se umuntu afigenze gute arambwiye ati hinganze agikingura urugi mba ndaturumvute ndeta nsoga ndagenda ndikonja hanze ku gasozi naraye ku gasozi nk'ibyumweru nka bibiri ku mukecuru twari duturanye aho ngaho mbona ibintu ntabwo bizashuka mbwira umukecuru ndamugani rero yaratuye ku marembo iwacu ndamugani ubuzima bwo kuba urumva yari umumama yabaga mu nzu yarabanaga n'utundi twana dutoya twaranaga ku gitanda kimwe nge nawe n'abana none ndari buzima turimo ndavuga reka subire mu rugo ndi wenda nta kinazangira wenda bimaze igihe wenda yaratujije ku mugoroba nageze mu rugo araza urumva asiga gakinzi inzu nini njya mu gikoni mu nzu y'igikoni arasanga nahageze arambwira arahita ambwira ngo soka mwawe muri icyo gikoni ngo soka ngo ndavuze ngo soka umuntu tuvuga nga mba ndasohotse mpagarara ku rubaraza n'imvura ari kugwa ubwo urumva uko nagasohotse nasohotse nambaye ijipo n'ikote n'igitenge kimwe nari nsohokanye noneho uko nagasohotse urumva nta yindi myenda natwaye ku mugoroba nisha hanze ku rubaraza n'abana araza arambwira ngo reka ubundi nkubaze ngo ubundi ngo umuzamu wanjye ngo umuzamu ngo kumbona waje kurarira ngo uburaye wicaye ngo naho wari use bakwirukanye ndamwihure namwe se wanyingure nkajya mu nzu n'abana arambwira ngo narakubwiye ngo singushaka kandi navuze ngo nzakwica nzakwica singushaka ubundi urakomeza kunyizirika mu buhe buryo noneho ahita yinjira mu nzu ahita aca mu gikari n'urugi rwo mu gikari inyuma ararakinga n'abarumuna be bari bari mu rugo ahita akinga twiga dusiga twicaye aho ngaho nicara ku rubaraza ndavuga nta nongera kujya ntabwo nongera kujya gucumbika mu gasozi reka ngo umwanga wenda araza kugira umutima wenda w'abana niko natekereje aragira umutima w'abana ufite akabebe gatoya ufite n'undi aracyari mutoya ni ukuvuga ngo umwana umwe yari afite umukuru yari afite imyaka itatu umutoya yari afite nk'umwaka n'igice gutyo noneho ndavuga nti wenda burari buze kugira impuhwe z'abana akingure noneho nguma ku rubaraza turicara ku rubaraza saa tatu zitugeraho saa saba zitugeraho saa munani zitugeraho yambeho ya saa munani ubwo nafashe umwana umwe urumva nari mpetse wundi yari yasinziriye ndamwururutsa ndamukikira wa wundi nawe uce hasi arasinzira asinzira urumva nawe yabaye nk'umuntu uryama ku bibiro none nkuramo rya kote rigenda nifubitse igihe none ndifuka ka kandi nkaryamika ku rubaraza mfata cya gitenge none kimwe nari nkenyeye mba aricyo nifubika naka kandi ngakikiye nawe wundi asinziraho noneho bigeze igihe numva binyanze mu nda numva ngize umubabaro mwinshi numva sinzi ukuntu mpindutse mbaye nk'umuntu ibintu binjaguye mu mutwe ihita ngenda ku idirishya ndakumanga cyane mfata abana ndabaryamika hasi ku rubaraza ndambwira se wankingure nkaryamika abana koko ndakumanga gukinga ndakumanga ahisasa ahita akingura aca mu gikari inyuma ahita aza nsanga ahandi ku rubaraza ahita amwira ngo masikini ngo se ngo uri umuzamu hano ndambwira agiye we nkingura ndyamika abana ngo ndwane nsa nk'ushaka gusura guca ahandi mu gikari inyuma yego njavu urumva kakamana kana isenga fata uwo nita muyeka mu gihwembe wa undi nawe mba ndamuteruye urumva yarasinziriye nyamara kumuterura ndwana nsa nkusha kujya guca mu rugi rw'igima mu gikari yego akinzanga ku rugi yahise amfata ahita mpirika akimirika ahita nese ngwana n'abana bose uwo ngomese n'uwo nteruye mana we naravuze ubu koko nkora iki koko naravuze ubu nkora iki nese numva ibintu bindenze ahita ajya mu nzu arakinga agikinga nese mfata ibuye ihita nkubita mu idirishya araryamye mbese numva ibintu nta sikuntu mbaye mu bwonko numva sinzi ukuntu nyine nawe ishyire mu mwanya wanjye ako kanya numva ibintu birandenze ndavuga umuntu agira n'impuhwe z'abana yarampize itangwa kigongo ibihompetse ndabona undi nk'iki yo nayisendira
ndasakuza wa mama murumbo yari hafi y'amagara tuze ku irembo mpore mpore sheri ayitaza arabya se n'iki itakingwa kugipanga rinjira muzamo yesaza amaze kuza mpore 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 ngwira umwana nari impetse undi nawe yese yiturasa ngaho urumva kugwa urumva wari impetse yese akangukararira nundi nani interuye nararira nangi urumva na yese ntakaho ngaho ura mama kaje dusunanya umukecuru nawe yese wanza kuza mbere ya byose arasa namwe ati ngwino tugene ugaruke mu rugo ndamugira rero umukecuru nta ibintu byazashoboka nago naza komeza kugomeza kubi wawe ngewe nari mfite urugo mfiteho nagomba ko reka nguma nga mparare nabana ku rubaraza ntago ndi bovanga ha rwose buranzavije mu gitondo aramba ati huya ushora kuguma ngabana rero nabana batoya ntibifubise nacyo nawe ntibifubise bakarwara bakarwara umusonga ukagira ibindi bibazo byo kuvuza abana nano amafaranga ufite ni byose nako yabifungiranye bikakubana iki ati ngwiye ndakomeza ntavugane huya tukivuga gutyo haca abandi bantu kunzira ari umugabo urufanye umudamu we kwa muganga kubyara abaca kwiremba aho ngaho nabo twa duturanye kumva nyine turimo dusanga abana bashoje bavuga se ni ibiki bahita binjira mu gipango barambaza se ni ibiki ndababwira nyine uko ikintu kimeze yego bagerageza kumukomangira agakoraho ridakabare bakongera gakinga barambwira ati rero urabona nta bundi buryo twabiyenza mu wowe yana no mukeshuru ugiye kuryama ndavuga oya ntabwo njyawe rwose sindi buryo ndagumaha none uravuga ati reka duhamagare mudugudu none tubwire iki kintu bahamagara mudugudu n'ubundi aragaruka barabimubwira baramunabagerageza nayo kumukomangira none urumva kandi ni ryajuru urujya munsi bukeye bwaho twavuye ku police naga ari ibintu byafashe undi ni ryo juru urujya munsi turaye tuvuye ku police uwo mugoroba yego mudugudu aramubwira ati uzi ibintu kare watwemereye uzi ibintu wemereye muri polisi none rero ukuntu ubigenze umuntu muje kujya mu nzu kuryama uramuhiritse rero ukuntu bimeze n'abana kuko ibintu ubundi uri kora ubundi urumva rumeze gute ngo ni ngo umushaka namujyane nyine ngo nawe umushaka namujyane igihe ntago nshaka kongera kwinjira mu nzu none umukecuru aramubwira ati rero wowe kora raporo y'ibintu umugabo akoze muri resho n'umara kuyikora nta kibazo yenda mujyana aryame ejo mu gitondo ngo tuzamugara dugudu akoze raporo mu gitondo na arayimpanamugani rikanishure kuri police njya kuri police ndabwira ikibazo kimeze bamutumaho uwo munsi yanze kuza bukiye bwarongeye bamutuma aravuga ati noneho barambaza kurira henda ababwira hano kurira mu gakinjiro bajya kutaka mu gakinjiro araza baramubwira ati turagushaka nyine bamutumye undi muntu umupolisi ndamubwira ati ngwino yari afite umupolisi w'inshuti nyirumva yamuhaga amakuru ku bintu byose bigenda bigenda aramubwira ati ngwino nukomeza kuguma ngo biraza kuba ikindi kibazo gikomeye yaje kuza rero ku murenge amaze kuza ndabuganira rero kambabwira igihe ikintu kiriho ntabwo nshaka kujya gusubira mu rugo ntabwo nshaka kujya gusubira mu rugo niba umuntu agerageje bwa mbere kunyica babwira ukuntu izo muvoma zose twakoze nsohoka nyirukanga n'ukuntu agiye gucumbika kuri umukecuru afite n'amaturunevisi ndabuganira ntabwo njya gusubira mu rugo kandi umuntu yambwiye ko nta bwenge ngira ko n'ubundi icyo yagambiriye gukora n'ubundi agomba kuzagikora none ikintu ugenda nasaba ni mumfashe ngiye mumpa imyenda mumfashe ama imyenda yanjye ampe n'imyenda y'abana no kugenda nambaye ubusa hanyuma agume mu nzu ye nta kibazo ugiyewe nigendere ubwo ibindi nzashaka ubundi buzima barambwira ati nuramuka ugiye inzu azayigusha nawe ugana inzu ntabwo iruta ubuzima bwanjye inzu nta kibazo nayijyana cyangwa ibindi nzabikurikirana nyuma ariko nibura nabashe kuba mfite ahantu mfite umutekano kuko muranambaye ubusa icyumweru kirashize nambaraga imyenda y'umukecuru nacyagira nitenge kiwe gari yari umumama urabyumva mukuru ntago twananganaga muri make ngo we nayama n'ishati yamanyeye ndabya rero ngiye ikintu mungorera ni mu munsi abira imyenda yanjye n'iy'abana ngiye mba mubishije wenda agumaho ibindi bintu bizakurikirana nyuma nicyo kintu bamubwiye rero bamubwiye ati rero ni mu muntu adashaka mutakugwana bitagishoboka agenda ujye kumuha ibintu arabanza arabyanga ngo nta bintu agira ngo nta myenda agira nonese umuntu yaje yambaye gusebagaho muri iyi myaka atambara buramubwiye agenda polisi aravuga ati mushyireho itegeko mu mujyana bafata imodoka ya pandagari baratuzamukana tujya mu rugo barakingura aravuga agiye ni mu myenda nta kindi kintu ushaka ni mu myenda yanjye nta bindi mu meni y'abana ngewe nkamubisa nkagenda ati nuramuka ugiye inzu azayigurisha navuga n'ubundi ntago kuwagumana cyangwa se kuba ari kunze ngutoza buno buryo ntago ari kuki cyakora kutayigurisha ikiza ni uko namubisa nkafata ibyanjye imyenda yanjye n'abana nkamubisa ubwo ngubwo ibindi bizakurikiraho nyuma wenda ariko mfite umutekano yego yaba yise avuga ngo nta bintu agira ngo barangwa se none se muri imyaka yose mubanye ntago nta myenda agiraga yambaraga ubusa se nk'uko ubi kubibona cyangwa buravuga ngo yamufate umuntu mugene polisi wundi nyine ahita ategeka mugende niba ari ku kibazo kimeze mugende mumuheshe ibintu kuko bigaragara ko uyu muntu ashobora kumwica yego twaje kujya mu rugo rero atubuza kwinjira avuga ngo naguma aho ngaho ndaje muha ibyo muha yafata ivarisi yashyiramo ibyo imyenda arasura ajugunya hanze baravuga ngo umuhe n'ibikoresho runaka aravuga ngo ntagende ngo ntabyo muhaye polisi yinjiye mu nzu nko ku mbaraga baravuga barambaza mu nzu mutunzi ibiki mufite ibitanda bingahe mufite ibiki ndababwira binjira mu nzu bampereza matera imwe
bareba no mu cyumba cy'ibintu nyine bafatamo kwa kandi umugara avuga musoke yanzagenda jaje mwihere agenda ajya mu cyumba cy'ibintu afata nk'amasafura nk'atatu so yashoraga jugunya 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 ba mwihoreye bose nabwo ni mureke mwikumuza ni mwisirana nawe ampa ibyo yumva ashaka pe nago nchaka giye kugirana rwaserane mu mureke ibintu umuntu arabishaka umuntu yafite amahoro agenda afata nk'isafura jugunya nza afata imbabura jugunya afata umwe yajugunya hanze arayije ahita kinga muri urugo yabikoraga bibica mu gikari nago yanzaga kuri saro yatunyije inyuma mu gikari polisi hari bareba gukira n'akandi mu mwihore rwose aba ibyo yumva ashaka rwose pe ubuzima nibwo bwa mbere bingenze ibindi byo ni mu mwihorere urumva twega twaci yanze ko duca kuri saro aci inyuma mu gikari nyina ibyo ne yasoraga jugunya mu gikari yinjira mu zaza na jugunya yinjira jugunya eh arayije ahita ngo hari ikindi ushaka ndambiye ngo nta kindi ahita kinga aita aca guca kuri sara tazenguru duta mu gipango itagenda yo isa agenda duta mu gipango ubwo nyine abapolisi batangiye kubatora gurutuntu bagenda batora gutwatumbi yose yagira jugunye nibo babitoraguye nge nabyo nakoze baratoraguye bafite na valise yajugunye imyenda yose barundarunda bashyiramo namaterimo barambwa ati nabitwaye kwa mukecuru urumba niho nabijyanye ntandi nagombaga kujya gucumbika nge kwa mukecuru ndaharari ijoro rimwe majoro abiri cyo namugane rero ntago nagumanga ngo bishoboke reka ncakije ukuntu nashakana kuba nabana bana buzima ndimo n'ubuzima bwanyu murimo ntabwo byakunda nshakisha ukuntu mba ariko nibaza ukuntu ngiye gutangira gufunduka ubuzima ndi genyine n'abana nta kintu na kimwe mereho nta kintu na kimwe numva ni ibintu nyine bimbanye ishuri rikomeye ariko niko nabigenza naravuze nti mana wowe uzamfashe muri ubu buzima no muri urugendo ngiye gutangira ntabwo ari ikintu kinyoroheye yego ubimfashemo ubwo twashyizeho mu komisiyo nanshakira inzu ndimuka njya gutura ahantu ku gisozi na ruguru y'urwibutso niho natuye wa gisozi ndahabaye umwaka mu ncamake mpabaye umwaka umwe mpabaye imyaka ibiri urumva niko ndi kwirwanaho n'ubuzima byarangiye yanzu yaje kuyigurisha yanzu yaje kuyigurisha umva kuri zuko ashoboye kose yageze kucyo yashakaga inzi yako ashoboye kose inzaza kuyigurisha amakuru nza kubimenya mbibwirwa na mushiki wiwe amaze kuyingira ati inzu yamaze kuyishyira ku isoko yabanza kuyishyira ku isoko ashaka abantu bamugurira inzu bare biranga bakajya baza kumbwira navuga ngiye ntago nasubira arano ara muntu atazanyisha none njya gutanga ikirego kuri polisi yego kwitambamira eh ndabwira ni rero namaze kumenya ko agiye kugurisha iri yanzu kandi murabizi ko mfite aho pare yanjye nubwo wenda agaragaza wenda ko tutasezeranye ariko mfite ibintu bigaragaza ko hari ahantu hagiye nawe ntabwo ari ibyo nta kigaragaza ko ari ibihe ndabibereka nyine ko nari mfite utuntu twinshi nagendaga mbika impapuro no hantu nabikuye mu rugo nari mfite ibyo bintu ndabibereka nyuma rero ubwo nta kibapuro bitambamira kugurisha ashaka uburyo yazagurisha yanzu amaze gushaka kugurisha yanzu biranga ariko nyuma aza abwira mushikiwe mushira mu gaterere kagubwiye yena nambwira ndi yewe nago nshaka kongera kuserana n'uriya mugabo niba ashaka kugurisha naba basi nami na makeye rwose nashaka ya mamiliyoni imwe ya 1500 ya 1000 ntago nenze amafaranga ari buyigurisha ntago nenze ko yagurwaga pesi ngiye kurira ngumva beshye noneho ubwo yashatse umukiriya we ku ruhande rwe ntago nzi ko byagenze sinzi n'amafaranga yaguzwe iyo nzu noneho bitarumva ko twagera iko twahuraga duhura tugasera n'umuza twabura akambwira ati nzakwica shanza kumena uwo mutwe shanza n'ubundi wagiye ntakoze icyo nagomba gukora urumva igihe cyose naramwindira kandi agakunda guhura noneho ndavuga nti basi mbwira mushike ngewe niba binashoboka nama n'1200 nta kibazo yego ariko umuntu agenda amahoro nanjye ngenda yanjye ubwo mushiki we yakomeje yaje kujya kumusanga yaje kuhaba nk'icyumweru amukatire reka nkubwize ukuri wakoze ibintu by'ubugome waramuhemukira bizi neza umuntu arakurika none inzu yisigayemo urashaka kuyigurisha basi ihangana ufate na miliyoni imwe basi uzayimwe sinzi amafaranga uzayigurisha ariko uzafate na miliyoni imwe yaje gushaka umukire rero aramamagara umukire aramamagara ati rero tugiye kugura inzu yanyu ariko twamaze kumenya yuko tutayiguruda utaje kudusinyira ati se waje ukadusinyira ati dufite impapuro twateguye waje ukadusinyira noneho tukagira amafaranga ndavuga ni none ese mwayiguza ngo ati wowe ivugana n'umugabo we muvugane urumva afite ukuntu babivuganye bugaravuga ngo azama miliyoni imwe ndamuga noneho mbwira urya mushisha ndamugane reka nkubwire kugira ngo nsere nawe nayime nta kibazo niko jye namubwira icyo gihe nayime ngiye ndwane n'ubuzima nta kibazo nayime nariko mbere yuko mbasinyira rwanza yime kuko namubwiye ubwo ni mu mizo ya mbezo urumva icyo gihe noneho ndamugana abanza yime noneho barambwira ati uzaze njyana na mushiki we njyana n'undi mupapa wundi twari duturanye tujyanayo ntabwo nze amafaranga inzu bayiguze ntabwo wambwira ngo nangahe ndavuga nti mumbeze urumva nari mfite n'igihunga singeze nsoma n'impapuro ndamuga mubanze muyambarire muyame baba bamaze kuyabara mbwira nabwo muherezo ya musaza turi kumwe ba umusaza mbwira muze so kugende ndaje mbasi kuko numvaga byaga bikunze nabari buyanyamwe numvaga atari umutima mwisa yampanye kuko none namwe ngo shanga none nakina zakumarira ndamujya nta kibazo umusaza amaze kumwe nabwo ni sohoka muze gende usohoke arasohoka namaze gusohoka nabwo ni mu muherezo mapuro nasinye vuba nasinye mbahereza nsohoka ngenda
maze kugenda urumva we sinza amafaranga bamwe ntago nzi cyakoresha igihe naragiye nshakisha no akabanza naje kugira amahirwe nza kubona nikiraka ku mupaka wa Kampala noneho rero mpamaze kubonekira kanza kwakora andi mafaranga imana ngira neza ikibanza kugura miliyoni 2 ikibanza naguze nakiguze inyuma y'urwibutso rwa Gisozi yego hari harimo akantu kagazo ndavuka nakagazo byere byose ugumashe kubona umusingi imana izamfasha mfite akantu kagazi akazi nkora Zanye nkubaka bukibuke mbona aho nzaba naba numvaga ntangiye ubuzima bwo kubuzaba ngiye nyine cyangwa se ubuzima bw'uburushi bwangiye nyine mvuga ndi nzajya ndwara n'ubuzima bwo kuzaba ariko mfite ahantu ho kuba naje kugura aho hantu miliyoni 2 yego narongirikanyije kukiraka nakoze naje kubona handi nongirikanya kuri handi yayampaye mpagura miliyoni 2 aho hantu harimo akazu kutwumba tubiri nasa ariko gashasha mbona ndi nzasha ku buryo kimabomoza makore neza nzahabe nabana bini bizasanyuma rero maze kugura aho hantu ntago naho hampiriye ago hamire naguze n'umugabo wari umudivantete twasenganaga yari umukuru w'itorero wacu mbese nahahure nibibazo na waragusereza umugabo aranzonga bana uriya mugabo yaranzonze nyine yaranzonze tumaze kuhagura urumva nafite umwana wari urwaye uri amwana mutoya yarafite ikibazo cy'amavi bare barampaye randevu kuzajya kumubagisha mu Ruhengeri niho uwo mu docteur yabagora mu docteur niho yero mushimwa ari umusinzi bamwitaga niba ari Toby niba wabaga mu Ruhengeri niho wavuragiraga ibintu by'amagufa ngo nafite randevu kuzajya kubagisha umwana ndene naramaze kugura aho hantu mpamaze nk'ukwezi nta kintu kindakora ngura amatafari ndavuga nireka makorotire aha hantu nzahakora nyuma niko nzayambura udufaranga buryo none wowe wanguze nawe abigisamba kurenza umugabo ariko mana we yisi yuzuyemo amasomo menshi ndakuvuga ngo nyimara kuva aho ngaho njya kuvuza umwana mu Ruhengeri urumva njye nafashe gahunda kuzajya kuvuza umwana yashatse nawe kuhagurisha yahise ahagurisha ahubwo nawe uwo mugabo yitwa Alex yahise ibintu mvuga ni ibintu byabaye ntago ari ibintu ndi kuvuga byo guhimba umuntu wese mwabaza aya makuru ku Gisozi arabizi ni ibintu bizwi umugabo yitwa Alex ahita agurisha n'undi mugabo wundi w'umugabo kabiri kandi ufite amasezerano ariko ntaraduye cyangwa ngo cyubutaka arangurishije urumva ko yarafite banke mu credit bari baramumanitse muri babantu babihemo avuga ati reka mbona udufaranga nikureho njye kwishura kugira ngo batamutereza ni njye mpagura ntazi ikibazo afite noneho umukwaku ni kugenda ahita ashaka undi muntu arahagurishwe urumva amafaranga ntabwo ari gukwira ikurisha ideni yarafite ntabwo nzi ngo niri agurisha wa wundi uko nakagiye kuvuza umwana uko nakagumye iyo ngiyo wa mugabo ahita hubaka yego afata ya parcel urumva yari inzu yari ruguru gato ifite n'ikindi kibanza munsi ahita hakubita mu ruzu runini aragenda uruzu ruzamura rwubaka hakotira hamira neza kera karabaye impinduke nzagaruke abantu barambwa ati felicitation ese habaye iki ati sha uri umuntu rwose w'indashyikirwa ati akakanya igikizu kizamwe ndabwo ngiye ntago nubatse ndati none se ramzu siya wiri hara mu kibanza cyabo ndavuga inzu ndavya ntawe ngiye ntanzu mfite ati ariko ibintu wivugisha ni iki ngwino urarota uri no kwigira nabwo ntago ari byo ndi kwigira ati kibanza cyabo kirimo inzu ubwo nese njya muratsiko njya kureba yego magize ko musanga arimo inzu sanga arimo inzu barayubatse barayikinze kiki kitareho cyari birahuri umugabo urumva nagegeje kumushakisha ndamuhamaga kuri telefone niya nyitabangirageza kumushaka ndetse namubona umunsi wa mbere icyumuro kirashana ntaramubona none ngerageza kugira ko yaraturanye naho hantu kuri icyo kibanza noneho mu gihe nari kumushaka gutyo nyuma nza kumuhamagara mpamagara umudamu wiwe ndamugani rero ndashaka umugabo tuvugane kuko urabona twaraguze maza kumenya yuko aha hantu hari undi muntu wubatse aha hantu muninde muntu wanyu bakiye mu kibanza kandi mwe muhatuye kandi nkaba naraguze namwe bimeze bite umugore ahita ambwira ngo uzajye gushaka umugabo muvugane nge nta kintu hagati yawe nawe nta bintu nzi ndamubwira ariko ngo uri aha hantu waransinye mfite impapuro z'ubugure waransinye ko naguze namwe abandi ro baje kubaka mu kibanza cyanjye ntago mbize ariko hagati urumva umugabo we urumva yajya kwishyura rya deni rya banki noneho icyo nakoze nta kindi umugabo nje kumushaka tuza kubonana ndamubwira ni ko nduzi ko twaguze hanyuma nkasanga undi muntu wabatse mu kibanza cyanjye byagenze gute arambwira ngo naje gusanga waramenze ngo miliyoni 2 n'inkeya ngo nzakwishyura amafaranga yawe ndamugira reka nkubwire Alex uri umugabo mukuru uri umuntu nubaha urumva ari n'umukuru w'itorero iwacu yari umukuru w'itorero urumva cyegere nyine mu badiva nubwo najya gusenga ne ko ngumva nubwo nasaga mu badive ariko wari umukirisitu w'abadive
Namugandi umuntu witorero nago wagombye kunkorera ibi bibi aya amafaranga njye kuyabona urabizi kuno byagenze mbese urabizi mu buzima mbaye no buryo kugira ngo mfundikanye kugira ngo abana mbona hano bashyira nago nakiyumvisha nk'umuntu nkawe nk'umuntu w'umushumba wakabaye kuwa ari wo wantane ushyigikira ahubwo none uramfashe n'utwo nari mfite uratunyaze uzi ikibazo ndimo kuno kimere kitanyoroheye none urafashe hano hanje uhagurira ambye ngo ngiye naragurishije ngo ndimbora amafaranga none se ko niba aragurishije basi nsubiza amafaranga yanyu aramya amafaranga nzaguha nyuma y'amezi atandatu ndamubaza kubera iki urumva hagataho nagize urugendo runkomereye rutananyuruhiye hagataho ndambwa nti nta deni ngufitiye twaraguze giye kwishura cash yose none niwe uzi ko ahantu hahenze kurenza muri make yaje kuyaguha byarangiye nawe tugiye mu manzu ya mugabo yanze kunyishura none niyambaza itorero njya kumuregera itorero mu mategeko y'abadivantise bivuga ko niba uri umwize cyangwa ari umwizera wabo ntago wemere kujya kumurega ahantu muri leta urabanza ukamuregera itorero yego Je byabaye ngombwa ko rero nteranye inama komite y'itorero mbabwira ikibazo mfite. Yego. Ariko hagata wakaba arafite nabandi bantu yararimo madeni bo bari baracishitse. Yego. Afite nk'amasheke yagiye yabasinyira yaranze kwishyura. None mbibabwira ngo ati rero wowe ntago bazakwishyura, umuntu azakwishyura. Kwige turamumenyereye ni igisambo yambura abantu n'uwaguze agenda musigaramo ibice n'utamurega ntago azakwishyura. Kwige ubu twakuyeho didara amasheke yaduhaye. Yego. Inama twakugira agenda kumurega mwitoro nta kintu bizafata no umuntu ufite yamenyereye kuriganya abantu ntabwo kujye kumurega urumva nibo bambwiye ati ngende umurege icyo nakoze nakindi nagiye njya kumurenge nda mvuga ikibazo uko kimeze ntuze executive aramuhamagaza urumva nawe bari baziranye kujya yubaka aho hantu urumva niwe wamuhaye uburenganzira bwo kugira ngo yubake mu kibanza Executive aramubwira ati yaje kundegera umufite ideni gutya nagutya aramubwira ngo yego nzamu amafaranga nyuma amezi atazi ngo niho nzawe ndamubwira none se igitifureka mubaze nawe uri umuyobozi uyu muntu twaguze iki gihe aya mafaranga ahindukira gurisha undi muntu ntabizi yego niba ubugure bwanjye atabwemeye ntansubiza ibyanjye nge nikomereza urugendo ibyo kumenya nyuma y'amezi atatu ni umucuruzi aracuruza amafaranga arunguka ubwo nyine muri ibyo ngo mu gihe twatangiye kujya kuregana umugabo yaje kumva amakuru yego uriya mugabo uramugabo papa w'abana urumva twari twaratandukanye yaje kumva amakuru ko naguze inzu ndagura aha arita mu gutwa mu gihe kumurenge aho ndi kuregana n'uriya mugabo yaje kumva n'urubanza ko naje kumubona nyuma mu idirishya mu gihe turi uwo mugabo ari kumbwira ngo nzakwishyura nyuma y'amezi atandatu byakomeje kugira zurungutana birazurungutana igihe yampaye icya mbere kirarenga uwo mugabo ntiyanyishyura nyuma noneho nzakubwira gitifu ndamugare rero reka nkubwize ukuri ibyo guhora nza kuregana mbwira umuntu ndega nk'uwo ndegera ndabona bitazashoboka ubu ngiye kurega wowe wowe gitifu niko namugare wowe gitifu ngiye kukurega kuko wowe watanze uburenganzira bwo kuka mu kibanza kitari cy'umuntu kandi bitembewe bivuga ngo niba umuntu atemere kubaka umuntu akaba yarubase mu kibanza cyane kitanemewe bivuga ngo nwamuhaye oda rero ngiye kurega wowe ntanubwo uzi autorisation niwe wayitanze gitiva amaze kumva ko mvuze gutyo itanasohoka ndigende gitiva amaze kumva ko ibintu bigenze gutyo aravuga ati rero wamugana ibishura kungira hingaho aravuga ati shaka uburyo ki uzamwishura ukamuha amafaranga akagenda ntabwo byaje gusa nk'ibyora amwaho byaje gufata mu yindi ntera ndende ariko nyuma birangira n'ubundi uriya mugabo biza gufata ko agomba kuzanyishyura no kunyishyura yamenyeje ko mpamo n'indishyi yaje kunyinyungukira amafaranga ko narabwiye niba umuntu amafaranga nyamaranye amezi atandatu ari umucuruzi yacuruza nanjye kandi ahantu naguze hagombye kuba harungutse ubu sinzapfa no kubona ikindi kibanza ubwo ranyungukira bitabaye ibyo ngibyo rero ubwo dukomezanya imanza yaje kurangira nyamafaranga anyungukiye yaje kuma miliyoni 3 n'igice yego kuko bya gitifu yavuga ati ibintu biramfata yindi barandi bikomeye cyane manyanga nawe afite ayo yakoreye yakozemo yaje kuma miliyoni 3 n'igice ariko nwo mukuma amafaranga uriya mugabo yabaga hafi yumvaga amakuru yego amafaranga ndayafata maze kuyafata nyine ndavuga ndeka nangire gushakisha ki ngomba kuzagura umugabo atangira guca hirya no hino atangira kubwira abantu atangira guca mu itorero uriya mugabo twatandukanye urumva we afite target yaragendeje ntabwo nayo ati rwose narahemutsanya kubwira abantu bavuga duturanye ati nahemukiye umugore naramutaye naramubabaje ndabasaba munsabire umugore imbabazi yego urumva yamaze kumenya amakuru ko mfite amafaranga ariko nge simbizi kugira ngo borohere gukurikirana ibi biganiro ndumva nanone twakirekera hano Claire amaze gufata miliyoni 3 n'igice umugabo amaze gukubita amakuru mu gutwi ageze noneho muri rya torero kandi urumva aracyari wa mugabo uri gukora ayo manyanga ni umuyoboke w'itorero nawe rya Adventiste hanyuma aciye mu itorero
murumva umukirisitu wari aciye mwitorero agiye guca bugufi ngo asabe imbabazi abasabye imbabazi ngo bamuhamagarire na Claire umugore we amusabe imbabazi ese kuko yamuhemukiye ese byagenze gute munyo Claire yarazimuhaye itorero ryaramufashije barasubiranye na Claire reka igico cya gatandatu abariho tuza tuza kibagezaho nacyo atubwire urwo rugendo nanone uwo mugabo yasabye imbabazi itorero ryamusabiye imbabazi twumve ubwo buhamya bw'uburyo byagenze Imana ibaho umugisha Imana ibagire neza mwebwe mwari kudukurikira muri iki kiganiro Imana ikomeze kubungura ubwenge mumenye isi icyaricyo mumenye abana b'abantu abari bo mwumve ubuhemu buri muri iyi si haba ari babandi bose yagiye avuga mwumvise wa muntu witwa nk'umukuru w'itorero ukuntu ubwo buriganya buriho n'ubundi n'ubu muntu ashobora kugurisha ikintu cye inshuro zingahe ugasanga ugiye guserera mujye mugira ubwenge mubanze murebe mubanze nimba uguze umuntu ikintu ufata icyangombwa naho ubundi abantu barangiritse abantu rwose bamaze kugenda bahemuka Imana ibaho umugisha ibagirire neza kandi mwabyumvise ko kuba mwitorero ntabwo ariko gakiza harimo abantu biyitirira ngo abanyedini nkuko duhora tubivuga abanyedini ngo ndumukirisitu w'iri torero ariko nta atari mva nta sinyangamugayo sinumukirisitu siniki ahubwo ni umuhemu ugendera muri iyi si rero mugende mumenya ubwenge mujye mugira amakenga nkuko twababwiye mugende mugabanye kwizera abantu kugira ngo ejo mutazagenda muhura n'ibibazo bigiye bitandukanye abahuye nabyo nabo Imana ibagire neza Imana ibafashe kandi Imana ibarengere Imana ibaho umugisha reka twongere dusenge Claire tuzongera kugira ikindi kiganiro hanyuma tubwire igice kindi gikurikira uko byagenze nimba ba yaramuhaye yarongeye ubushize yaravuga turi igicucu gusa ati uronge uraje ati hinge nze nkwereke n'ubu nimba yaronye agakora bwa bucucu ariko abagore barizera cyane nimba yarongeye bwa bucucu akabukora ubwo icyo turakiba kibikiye nacyo kizahita gikurikiraho Imana ibahe umugisha reka dusenge Imana Imana yacu twongeye kugushima zina ryawe rihabwa icyubahiro twongeye kugushima kakanya tumaze tuganira n'ubundi tugamije yuko ubwoko bwawe bujijuka bukamenya ukuri kandi bukamenya ubwenge waratubwiye ngo tugende tumenye ubwenge muri iyi si ngo nitubure ubwenge ngo uzatureka duhe kumenya ubwenge duhe kutatizera abantu ngo tumarireyo duhe kugira amakenga muri byose kugira ngo tubashe kuba muri iyi si mbi urakoze data wa twese wo mu ijuru ni mu izina ry'umwana Yesu tubyambaje dushima amen.